Aha ni mu karere ka Ruhango mu kagari ka Munini ni mu mudugudu wa Nyabinyenga. Umunyamakuru wa BTN TV yerekeje kamera ahazwi cyane nko mu Kabuga ahagana saa sita z'amanywa. Umugabo utuye muri aka gace witwa Bizimana Zayasi yafashe umwanzuro ugayitse maze ngacyocyorana n'umugore we, ubundi biza kurangira afashe umuhora mutemwa ku kuguru. Intandaro yo kugira ngo uyu mugabo witwa Bizimana Zayasi uzwi cyane ku izina rya Ruburi ngo yaturutse ku makimbirane bamaranye igihe we n'umugore we. Amakimbirane ngo bafitanye nuko ngo uyu Ruburi mbere yuko ngo ajya gushaka umugore we ngo umugore ngo amusezeranyije yuko ngo naramuka mushatse azamugurira igare. Iba ariko ntago ariko byaje kugenda kuko ngo Ruburi yaje gushaka umugore we, nyamara ngo umugore azakuza adazanyira igare bibi ntandaro y'amakimbirane amaze igihe. Uyu mugore igare yaje kuribura ahubwo ahitamo ngo kugurira umugabo we ibibwana by'ingurube. Umuhoro yamutemesheje umuhoro aho mutemesheje ku kaguru ariko guhera mu gitondo guhera amasaha ya saa yine bakoze batukana, umwe atukundi kuri nyina undi atukundi kuri nyina ngo kugeza naho bafatanye bararwana. Kugeza naho undi mudamu mugeze amubwiye atari ko se wa mudamu we waretse gutukana n'umugabo kuko nari mu kazi. Umudamu aramubwira uri kwa muganga aramubwira atewe ati byihore ati n'ubundi ati turamenyeranye. Bizimana Zayasi mu masaha mu gitondo nibwo ngo yaragiye mu kazi mu mudugudu wa Nyabinyenga aho ngo yarari kubaka amasteri y'inkwi ndetse bashaka no kuzatwika amakara. Nibwo ngo umugore we yamusanze mu kazi ngaje kumufasha ariko ngo atangira gucyocyorana bapfirigare amubwire yuko ngo nta mahoro azigera muha mu gihe ataramugurira igare yamusezeranyije. Ngo bakomeje baracyocyorana kugeza naho ngo baje gufatana mu ijosi abaturage ngo baza kubakiza. Nyuma ariko ngo bamaze kubakiza uyu mugabo ngo aza guhengera umugore we maze ngafata umupanga cyangwa se umuhoro awumutemesha ku kuguru. Abaturage bamubona ashyiramo ubugeri yirukanka cyane batazi icyo ari guhunga. Ngubwo bahagiraga nibwo basanze uyu mugore ari gutaka cyane amvuga yuko ngo umugabo we amaze kumutema ku kaguru. Abaturage ngo bihutiye kugeza uyu mugore kwa muganga nk'uko bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV babitubwiye mu bamujyanye kwa muganga. Iyo nari mpari kiri kumwe mu kazi twari dufatanyije akazi. Yego. Nari ndi gupanga ibiti panga icyokezo. Yego. Bacyocyoranye mu magambo hari n'abantu barebana hirya Misago n'umugore we n'abandi n'abantu bose bakavuga ngo ni bisanzwe baba barafatanye mu izosi. Umwe yafashe undi gutya na leta afata undi gutya bitura hasi. Wa muhungu wari ubegere twe turi gukorana ahita amanika nk'umuntu ugiye kubakiza. Umuhungu bahagurutse umuhungu nagenese mva ku cyokezo nirukanka mbasanga nsanga umuhungu agatoki kameze gutya hano bagakebye. Umugore ntabwo nirebye ku kaguru. Umugabo Ruburi niryo zina tuzi. Yego. Yitwa Zayasi. Yego. Amutemye amutemera muri ibi biti ureba hano barimo bashaka gutwika amakara ariko habanje gusakuza ngo yaje yirukanka umuhoro ati n'ubufate ndagutema intoki. Ubwo yaje atema umugore ukuguru amutemye ukuguru biba ngombwa ko yambuka akagezi angeraho nakaragiraga ishyamba kwa padiri. Umugabo Ruburi niryo zina tuzi. Yego. Yitwa Zayasi. Yego. Amutemye amutemera muri ibi biti ureba hano barimo bashaka gutwika amakara ariko habanje gusakuza ngo yaje yirukanka umuhoro ati n'ubufate ndagutema intoki. Ubwo yaje atema umugore ukuguru amutemye ukuguru biba ngombwa ko yambuka akagezi angeraho nakaragiraga ishyamba kwa padiri. Yego. Atabasha kugenda kugera byaba hageze kugenda biramunanira aryama. Yego. Yenda muheka n'undi mugabo mugenzi we tugeze kwa muganga batubaza mituweli. Batubaza mituweli mutagira mituweli urumva kumuhunga ni ngombwa. Urumva ntabwo kujya ku bwishingizi bwanjye kandi atari umugore wanjye. Muganga niwe wagomba kugira icyo akora mpamusize ariko twagiye atungereza amaraso. Yari umugabo ukeneye. Aba baturage baganira na BTN TV nubwo bavuga ko ngo uyu mugabo bamubonye yiruka kugezana n'ubu ngo ntibarongera kumuca iryera aho basaba inzego z'umutekano kumushakisha ruhindu maze ngo agashakishwa agafatwa ubundi ngo agakurikiranwa n'ubutabera. Nakurikiranwa hahanirwe. Yego. Hahanirwa aho ngaho
ikintu rukwako dusaba byakorwa kuvuga ngo mituweli nawe ni umuntu narwaye amaboko none kuvuga ngo bamwishyure mituweli bo bafata bo watemye umuntu akagezwe imbere y'ubutabera agahanwa agahanwa kugeza kuri ubu umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango ngo tubaze byinshi ku by'iyi nkuru y'uru rugomo kuba umugabo yifashe umwanzuro nk'uyu maze agatema umugore we ariko kugeza aya magingo ntago ubuyobozi bw'uyu murenge buratwitaba mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo nibadusubiza ariko mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru umunyamakuru ariko akimara kwandikiriza inzego z'ubuyobozi yaje kumenya yuko ngo uyu mugore nubwo nta bwisungane mu kwivuza afite ariko ngo yaje kuvurwa ndetse ngakomeje kwitabwaho n'abaganga muri aka gace muri mudugudu wa Nyabinyenga ahazwi cyane nko mu Kabuga mu kagari ka Munini hakunze kugaragara urugomo rukabije ariko rukunze gushingira ku nzoga z'inkorano zikunze kuvugiriza muri aka gace uyu mugabo witwa Ruburi ukekwaho gutema umugore w'amaguru kugeza aya magingo ntagarafatwa kugezana n'ubu ntagarafatwa ariko abaturage barifuza yuko inzego z'umutekano zamuta muri yombi hakiri kare maze ngagashyikirizwa ubutabera iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ndi mu karere ka Ruhango ndi mu mudugudu wa Nyaminyenga ndahazwi cyane nko mu Kabuga ndi mu ntara ya Majyepfo gutabaza ni kose kuri bamwe mu rubyiruko bizo amasomo y'ubumenyingiro dore ko bamaze igihe gisaga imyaka itanu batabona impamyabumenyi zabo z'aya masomo bize nk'uko bamwe mu twaganiriye ku murongo wa telefoni babidutangarije twiga ariko twiga byose twabikoze twagombaga noneho mu gihe basabye ngo amanota aboneke tubone certificate baza kuba mu kwibeshya ngo baribeshye mu gusaba ngo basaba nabi urumva iyo TVT isigara ariyo nyine mu gihugu ko turasa nk'aho twahebye niyo tubabashije twumva bitabarimo kandi bijyanye n'amaborudero n'iki byose turabifite evidence zose turahatandukanye mu gihugu twize duturuka mu burere butandukanye ni sentime ariko yari ifite ishami i Mukoto i Rulindo n'abo tuzibajije nk'abayobozi b'icyo kigo kandi n'ubu kiracyakora n'abadukurikiye baracyabaragiga bamwe mu babyeyi nabo bakomeza bagaragaza yuko koko ibi bitagakwiye umwana niba agiye ku ishuri yakagombye kuzana ikigaragaza ko yize arebye tuba tubona ari ikibazo kuko igihe cyose wohereje umwana ku ishuri ubukeneye kwereka icyo byamumariye kandi ikintu kigaragaza akamaro n'uko umuntu abona impamyabumenyi y'icyo yakoreye ntago byaba bigenze neza ariko mu gihe wohereje umwana byanga byakunda bagomba kukwereka icyo yakoraga ku ishuri cyane cyane ko hari n'imirimo yagombaga kuba yagombye kuba ari gukora mu rugo igihe yakubwiye ngo yagiye ku ishuri nawe abagomba kukwereka aho yajyaga koko niba ariho cyangwa atariho urebye twifuzaga ko leta yadukorera nyine nk'ubwo buvugizi bakazajya badufasha izo mpamyabumenyi zikaboneka kugira ngo n'umuntu najya kugira aho yasaba nk'akazi cyane cyane ko aho icyerekezo kigeze ubu ni ukugaragaza icyo wize nta muntu urebye mu gihe kizaza bazaba babona akazi utagaragaza ikintu yize badukorera ubuvugizi rero kuri ibyo bigo byigisha iyo myuga bakazajya babinoza neza urangije bakamuha n'iyo mpamyabumenyi umwe mu bayobozi b'ikigo cy'ubumenyingiro giherereye mu mujyi wa Kigali nabo bamaze iki gihe gisaga imyaka itanu badatanga izi mpamyabumenyi ku banyeshuri basoje amasomo yagize icyo avuga kuri iki kibazo ndetse agira n'icyo asaba inzego z'ubuyobozi muri rusange njye nitwa Twagireze Emmanuel abandi represente abatoye kuri Sainte Famille VTC icyo kibazo turakizi hajemo ibibazo hazamo impinduka z'abari bashinzwe amashuri y'imyuga icyo gihe WDR niyo yari dushinzwe baza kuyikura kuri izo nshingano bayiha RTB icyo gihe rero urumva ko byahise bihinduka abayobozi bashya kugira ngo ibintu bisubire ku murongo bagombye kumanza kureba uko amashuri y'imyuga akora urumva biratudindiza bituma abanyeshuri batabona seritifika zabo ku gihe ariko twakomeje kujya dusaba bakatubwira ko basa dusura turategereza urumva
2019 ntazo twabonye harimo amashuri yazibonye ariko ari nanda atarazibonye 2020 naho harayazibonye ari ntazibone ariko twebwe urumva kuva 2019 2020 2021 2022 ntazo twigeze tubona kandi abanyeshuri bagiye barangiza ariko twari twarabandikiye tugira ngo badusure kugira ngo barebe ko ibyangombwa by'abanyeshuri barangije byuzuye kugira ngo baduhe seritifika ariko twagize amahirwe ndumva hashize nk'ibyumweru bibiri badusuye twizeye ubu dutegereje yuko bazibakorera mu minsi mikeya ndumva bazazibona urumva kuba batazifite urumva ko nabyo atari byiza ntabwo uri tubazo bahura natwo kuko hari igihe ashobora kugenda kwaka kazi bakamubaza bati twereke impamyabushobozi yawe y'ibyo wigiye kugira ngo tuguhe akazi icyo gihe ntabwo wayibereka donc ntabwo twavuga ngo abanyeshuri ba victime yabyo yuko nta ruhare babigizemo kandi natwe nk'amashuri natwe nta ruhare twabigizemo yuko sitwe dutanga seritifika ni leta zitanga twaranditse turategereza twagomba kugira utegereza igihe leta idusubirije Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.